Sena no wuri bwire ra ko nde amasaha tarimo kugenda tari kugenda na shaya ane wa mukare rano no rwose radusigamo si covid koko twatangira kazi saa moya none saa biri zirageza nkire mu rugo bavunaye ni hatari kabisa se koko wuri bwire ra Sheri wanze warije kantu wampa nkanwa ko numva mu nda bimeze nabira Sheri wanye sukubizi mukabati nta kintu kiriwe Niba ina mavunane niba ari niki ni natari rwose nduwa nconje pe Urabizi neza akazi kahagaze kuri twese None se turanwe Ya Ubwari wowe urashaka gakonje nta kari Wande bagakonje sha mu gafirigo ko karakwari ikintu kirimo twashizemo Amba Ayaye no kirize turayigenza dutera Cyakoze ikintu nagufasha. Ni COVID koko. Mana y'umwijuru rwose azize COVID. Yego. Uzi ikintu nagufasha? Aragakoma nayo natekeye abana mu gitondo. Hari akari kasagutse. Wambwira aho kuzanira ukare uko nuwigenza. Ubu noneho ngeze mu gakoma mu gikoma. Ariko si igikoma mu kizizi kiko igikoma kirera abana kikakorera ugakura. Noneho niba utagishaka ngaho ndaba ndeba. Chazana none se zana none ze konde mu rugo zansangire n'abana nagira gute hakundi zana abiye baruzukana ko ari gakeya reka we ukuzanira iyi covid imana zaya dutsinirwe dusubire mu kazi rwose pe hakundi shari wanjye ariko reka mpfe ukuzanira umwe ho zana umwe ho numwe ariko kananaryo haregana zana umwe ho nakundi nabigenza umuntu wese aho se ubundi wimwereye nta kintu wapfa ubundi usebye ibintu abagabo mwigira Wanda jikoma ni cyabane rega mu. Jikoma ngo nako wanywa. Sugakya. Rekera. Ariko waretse. Rekera siga. Ngabakira mama. Ubu no guhoza tu. Kore atarira. Yewe ka. Nyamara urabumbwira ngo nkuzanira iki? Reka munsi iki kiramaza tu. Igikoma ntabwo kukinywa hariho nk'imyaka nk'itatu. Ake gikoma uzumuntu wakinywa ukuntu abangana eh yampaye ha reka da urakinywa ukabyibuha eh ukaza na matama amatama se kubyibuha umugisha kubyibuha none ngo kutubari badufunze nkaso temu zo kwijyanye ahi kirano nubundi hari kaza kunyohera nkaza kwiyongera da kandi wambwiye ngo ngusukiramo gakeya ntabwo gakunda ibyiza hino nshyiraho n'ubundi byose se ubundi ahubwo nigisegaza ndagisukamo ndagisubizamo rahera shyira wagera ko gakunda gakunzamo sanahongere oya niko sanahongere wenda wazajya nagurira isukari aha ndataka cyane kumva ko n'agasukari karimo ari gakeya se ko numva gira ngo ha bakaryoshyira kararyoshye ga nyamara rero sanakongereremo sanamushyiraho umugabo mwiza ngongera kuma se shaho kabange nanjye nkare nubwo nari nanyweye ariko nari nanyweye gake cyane Yewe gashaho. Karyoshye. Karyoshye pe. Ubu n'ujye tugura isukari. Ukatugura isukari twari tukanywa. Ntabwo tugashoboka. Cyangwa kimaze. Cyangwa ngo ugerageza. Yewe reka mengerageza. Ndaje. Karyoshye. Tadi kuma kiraryoshye wa imyaka itanu ishize ntabwo kugakoma sobe kiryoshye wa uje uzaza ukandurura ashanda kimaze kikabisa kimaze pe uza ngwino wandurure kuma cyawe cyananiye
cyananiye pe kweri cyananiye rwose ariko uwo aka kantu usizemo aka ariko cyananiye byaba reka nanjye nkamwe ashare n'ubari ikintu kije kabisa guma mu rugo rero shingiye guma mu rugo ndayishimye cyane si ubwa mbere dusangiye igikoma oya wishima guma mu rugo nyine ariko nta kundi nyine reka wenda hasi sha rero ntabwo nzi ko akakuma kanwe bwa namwe bagabo mushake mujye mufata no kuka ka breakfast ko mu rugo nako rwose kaba karyoshye ndabashikiriza kufata ka breakfast ko mu rugo muri ibihe turimo bya covid 19 dore ko naka gacupa twafataga hanze byanze wo turaje ugasanga ingufuri rero ubwo ni ukumenyera kugira gute kwifatira ka breakfast ko mu rugo nanjye zajya ngurira isukari mu gitondo agasukari ntabwo gahenda 5,000 kilo mu gihe hariho mitsingi imwe ukayinywa wenyine ariko 1,000 cyonyine kigahaza umuryango icyumweru kigashira ciao ciao ciao